Ero Imana ikimara kugubwira iri jambo ndagira nkumenyeshe ko intabwo ukwiriye na rimwe gucika intege bitewe nuko ubona ibyawe bitari gukunda bitewe nuko uri kubona indwara urwaye itakize ariko Imana yo ikuvuze mwari no jambo ribohora bivuga ngo mwana wanjye nagusanze wibuke uko wavutse wibuke imibereho yawe wibuke uburyo isi yagutaye abantu bakaguta ariko Imana yagiye kurinda mu bikomeye n'uyu munsi yonje kugubwira ino jambo ngo nubeho Nchuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasoje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo bakabasha kutubwira ijambo ry'Imana bakabasha no kutubwira ikimana itumye ku bantu b'Iyobokamana ishaka kubabwira turi kumwe rero n'umukozi w'Imana ntegajya mu ibyo bintu byose ko ashobora kuba bifite cyangwa afite kimwe muri byo ariko niwe tugiye kubana reka dutangire tumusuhuza tumuhereze ikaze ku Iyobokamana TV mwiriwe neza kandi muraho murakomeye muraho neza cyane amakuru seruku yego amakuru ni meza ndashimira imana ko ndamahoro pe urabona ko ndanabyibushye nimeze neza umeze neza rero ndashimira imana ndabona imana yinyongera imisi yo kubaho n'ukuri wawo ndaho cyane ko harashize imisi ntazano kwiboka kandi ariko nimbisemo kumva nakongera nkaganira n'abakristo cyane ko bamwe bagiye batwandikira batubwira ko badukumba Imana igira abantu umugisha yego ni ikaze cyane rero kuyoboka Imana murakoze cyane tu ngira ngo ni ijambo ry'Imana ugiye kutubwira reka tugusengere Imana kugira ngo ibane nawe ijambo uvuga rye gukora icyo ushaka mu mitima y'abantu ahubwo rikora icyo Imana yifuza mu mitima y'abantu b'Imana yego Mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye cyane kandi turaguhimbaje tugushimiye kuri Imana nziza Imana ikiranuka muri byose turagushimiye kubwo urukundo rwawe imbaraga zawe n'imbabazi zawe bigenda bibana n'abantu bawe nguyu umugaragu wawe agiye kuvuga ibyawe n'umwana w'umuntu wambaye inyama n'amaraso utamuha icyo kuvuga ntiyakibona mwuzuze kandi umufashe rwose tumuhagaritse mu mbaraga zawe reka igikundiro cy'Imana n'igitinyiro bibane nawe imbaraga n'amavuta no gufashwa n'umwuka wera bimuganze mu izina rya data twese ry'umwana n'umwuka wera amen amen karibu cyane murakoze cyane bakunzi ibyo ku Imana TV ndabasuhuje kandi amara Kristo abane namwe ku muntu wa mbonye bwa mbere amazina nitwa Rukundo Emmanuel tuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo sengera mu itorero rya DPR Gasave uyu munsi wa none nishimiye kongera kubana namwe Imana ihe umugisha umuntu wese ukunda ijambo ry'Imana kandi Imana ibaho umugisha kuko nabadusengera Imana itugirire neza cyane. Uyu munsi rero amagambo y'Imana tugiye kuganiraho n'amagambo y'ubuhanuzi bwa Ezekiyeli ni ibice byaho 16 ndahera ku murongo waho wa mbere turageza ku murongo n'ubundi wa gatandatu reka dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Hagira atya hati umutwa amagambo avuga ngo Yerusalemu hageranwa n'umugore wabaye maraya ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti mwana w'umuntu menyesha Yerusalemu ibizira byabo uvuge uti uko niko umwami Uwiteka abwira Yerusalemu inkomoko yawe na kavukire yawe uri umunyagihugu cy'Kanani so yari umwamori na nawe na naho nyoko yari umuhetikazi kavukire yawe umunsi wavutseho umukumbwe wawe ntawushaririye kandi ntibakujabuye n'amazi ngo ubone ubonere ntabwo waruhije usigwa n'akamuri habe no kugushyira mu twahi tw'impinja gatanu ntawakurebanye imbabazi kugira ngo agukoreho ibyo akugirire ibambe ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho kuko wagabaga gatandatu ngo nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe ndabwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho nukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho izina ry'Uwiteka Imana ndihabwe icyubahiro cyane reka twongereho amagambo y'Imana nayo ari kunyubaka meza yanditse muri Zaburi ya 93 ku murongo wa kane hagira ati amazi
y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Izina ry'Uwiteka Imana nirihabwe icyubahiro cyane. Imana ishimwe, ndanezerewe kongera kuza iruhande rwawe, kuko ni iby'agaciro gakomeye, kuko Imana igufiteho umugambi, ndetse kubaho kwawe ntabwo byigeze bitungura Imana. Uyu munsi tujye kuganira amagambo y'Imana ariko agenewe wowe cyane ko ufunguye iki kiganiro. Ndagira ngo nkubwire ngo ni umugisha ukomeye, ni iby'agaciro gakomeye kuko uhisemo gukurikira aya magambo y'Imana. Rero ijambo tujye kuganira rifite intego ivuga ngo Imana izanye itegeko ryayo, iravuze ngo niwongere ubeho. Iyo magambo dusomye ari muri Ezekiyeli ibice 16, ni amagambo akomeye avuga ku mukobwa ngo yavutse mu gihugu, yavukiye mu gihugu cya Yerusalemu, ngo inkomoko ye n'akavukire ye mu gihugu cya yari Kanani nako ndetse mu murwa wa Yerusalemu, ngo ariko ngo ababyeyi bamubyaye ngo yari abamori n'abahitikazi. Uyu mukobwa avuka, Bibiliya isobanuye ko mu kuvuka kwe ntabwo yigeze agirirwa impuhwe. Uyu mwana avuka mu buzima bubabaje, ngo ntabwo yigeze agirirwa ibambe, nta nubwo yigeze agirirwa impuhwe na nkeya, kuko mu kuvuka k'uyu mwana yavutse ari umwana ubabaje cyane. Bibiliya itubwiye ngo iki ku murongo wa kane, ngo kavukire yawe ngo na nyoko yari umuhetikazi ndetse yari umwamori, kavukire yawe ku munsi wavutseho, ngo umukumbwe wawe ntawawushaririye kandi ntibakujabuye n'amazi ngo ubonere, nta nubwo wigeze ugirirwa impuhwe. Ijambo rikomeye ndiho ni ijambo rivuga ngo Uwiteka aravuze ngo niwongere ubeho. Birashoboka mu buzima bwawe urimo cyangwa imibereho uhagazemo watakaje icyizere cy'ubuzima bitewe n'ubuzima bukushaririye, bitewe n'intambara zikugose, bitewe no kubura akazi, bitewe n'ibigeragezo bitandukanye, bitewe n'uburwayi umaranye igihe kirekire. Ariko ijambo rije ritubwira amagambo meza k'uyu mukobwa ku murongo wa gatanu, ndavuze ngo nagusanze wigaragura mu ivata, ndavuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe ariko niwongere ubeho. Iyi ni Imana ikuvugira mu iri jambo, iri kuvuga ngo nubwo utigeze ugirirwa impuhwe, nubwo nta muntu wigeze akwitaho, nubwo nta muntu wigeze akugirira ibambe, nubwo nta muntu wigeze akugirira urukundo, ariko Imana yo iragukunda kandi ikwitayeho. Muri iri jambo ryitwa ngo niwongere ubeho, hari amagambo ageze kuri atatu, numva umwuka wera andiho ari kugira ngo umenyeshe wowe udukurikiye. Icya mbere ngiye kuvuga ni umuntu uri mu buzima ari kubona budafite impinduka, ikigeragezo uba umaranye igihe kirekire, warebesha amaso yawe ukabona nta cyizere cy'ubuzima. Birashoboka ko urwaye indwara idakira, ariko nkwibutse ko kuba ugihumeka ni igishoro kigaragaza ko ibyisha abandi kuba bitarakwishe, nuko Imana ikigufiteho umugambi mwiza. Izina ry'Uwiteka Imana nirihabwe icyubahiro. Jambo ryatubwiye ngo mwana wanjye rero ngo nuko nkunyuzeho nsanga wigaragura mu ivata, ndavuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe nubeho. Rero Imana ikimara kukubwira iri jambo, ndagira ngo umenyeshe ko ntabwo ukwiriye na rimwe gucika intege bitewe nuko ubona ibyawe bitari gukunda, bitewe nuko uri kubona indwara urwaye itakize, ariko Imana yo ikuvuze mwari no jambo ribohora rivuga ngo mwana wanjye nagusanze, wibuke uko wavutse, wibuke imibereho yawe, wibuke uburyo isi yagutaye abantu bakaguta, ariko Imana yagiye kurinda mu bikomeye, n'uyu munsi yongeye kukubwira ino jambo ngo nubeho. Dusomye andi magambo meza ari muri
muri Zaburi ya 93 aravuga ngo amajwi y'amazi menshi umuraba ukomeye w'inyanja uwiteka uri hejuru y'ibyo byose abirusha imbaraga. Izina ry'Uwiteka Imana nirihabwe icyubahiro cyane. Narindi ku ijambo rivuga ngo kubaho cyangwa Imana iravuze ngo wongere ubeho, ni iri jambo ngira ngo ntangarize umuntu udukurikiye kuyoboka Imana ryongere wumve ko ari Imana iri kuri kumenyesha rivuga ngo ni wongere ubeho, ni wongere ubeho nubwo ubona watakarijwe icyizere, nubwo ubona ubuzima bukugoye, nubwo ubona abahanuzi bagucanze, nubwo ubona uburwayi umarangiye kirekire bwabaye irwabaye ishobera mahanga gukira nta cyizere uri kubona, nta cyizere cyo gukira ufite, ariko Imana itangaje ijambo ryo kubaho. Izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro. Undi muntu ndikubwira ni umuntu na ufite ikigeragezo amaranye igihe kirekire, warasenze ntabwo wigeze usubizwa, ariko Imana ikimara kumbwira ngo ntangaze rino jambo, ndi kugira ngo ntanurire iri jambo, wumve ko Imana yakubumbye, wumve ko Imana iguviteho umugambi, ivuze ngo niwongerweho. Na n'uyu munsi tuvugana iravuze ngo igiye kukukorera, igiye kukuremera ishimwe mu ruhande rwawe ku buzima bwawe, ubone ko ari Imana yavuganye nawe. Ntabwo hari bitewe n'igihe wamaze igihe kigusenga uri kumva bitakunda, ariko nshuti muvandimwe, Imana iri kukubwira ngo mwana wanjye nagusanze wigaragura mu ivata, ukwiriye gutekereza Imana mu byo yakoze mu buzima bwawe bwa buri munsi, byarangiza bikagutera gukomera no gushikama, cyane ko ibigeragezo turi gucamo, intambara uri gucamo, umuririmbyi Frank yaravuze ngo ubuhamya ufite ngo intambara uri gucamo nibwo buhamya bwawe bwejo, ibibazo uri gucamo uyu munsi wa none nibwo buhamya bwawe bwejo, uyu munsi wa none ntabwo uri gushyikira, ntabwo uri kubona impamvu Imana ariwe yahisemo kugira ngo ucishwe mu urwo ruganda rw'ibigeragezo, ariko Imana yo impamvu igufite inyungu yayo ni ukugira ngo mu gihe cyayo nk'iki uzakomeze abababaye, niba ushonje iragira ngo uzakomeje abashonje, niba uri mu ntambara z'urugo iragira ngo uzakomeze abubatse ingo, niba uri mu ntambara zo kubura akazi, Imana impamvu yemeye yuko uca mu izo ntambara ni ukugira ngo uzabe uzakomeza abana. Nta yindi impamvu Imana yemera gucisha umuntu mu kigeragezo ni ukugira ngo icya mbere Imana iremeremo ishimwe ryayo. Mu kigeragezo harimo kuremerwa mu ishimwe, mu kigeragezo harimo harimo kumwaza Satani. Imana ikavuga ngo wabibonye byabaye nko kuri Yobu, Imana yavuga ngo wabonye umukiranutsi wanjye nkunda ko yagumyeho, nubwo twamukuyeho abana, nubwo twamukuyeho imitungo, ariko yakomeje kungumaho. Imana ishimwe cyane. Nawe Imana ikubwirije ngo mwana wanjye nshuti muvandimwe, niwongere ubeho, niwongere wakire ubuzima, niwongere wakire kubaho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Imana rero yakurokoye intambara zikomeye, Imana yakurinze ntabahari, izakurinda n'ubundi. Ndagira ngo umenyeshe ko umugambi w'Imana ari mwiza ku buzima bwawe, ahari bitewe n'intambara uri kurwana zo, uri kumva Imana yarakuretse, uri kumva Imana yarakwibagiwe, ariko Imana yakuvuze ngo niwihangane, ukomere, ushikame, ubane n'Imana neza, kuko imbere Imana igufiteho umugambi mwiza. Izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro cyane. Undi muntu ndikubwira wongere kubaho, wongere kubaho, ni umuntu wari uri kubona ataye ibyizigiro, wari utaye ibyiringiro muri we, akumva umutima urababaye, ari kumva umutima uguwe nabi bitewe nabwo niki cyambere wasubiye inyuma mu buryo bugiye butandukanye, bitewe n'intambara z'urugo, bitewe n'intambara z'itorero, bitewe n'abarozi bakoraga buri munsi, ariko Imana iravuze ngo mwana wanjye niwongere ubeho, kuko ijambo ryabisobanuye ngo nagusanze wigaragura mu ivata, ndavuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe niwongere ubeho. Izina ry'Uwiteka Imana rishimwa cyane. Gato cyane navuga ndagira ngo umenyeshe iri jambo rito. Hari nabonye bijya bishoboka ko amaboko y'abantu ngo yaturekura, nibyo bijya bishoboka ko ibyo twiringiye twebwe ubwacu twabishaka tukabibura, ndetse bijya binashoboka ko abo duhanze amaso twabategereza yuko aribo batwabona mu bufasha ariko ntibikunde, ariko
Imana twiringiye, ijambo ry'Imana yavuga ngo niyo igiha intege abananiwe, kandi ngo he amajwi y'amazi menshi, niko ijambo ryatubwiye, umurabu ukomeye w'inyanja Uwiteka uri hejuru y'izo ntambara, uri hejuru y'ibyo bikugoye, abirusha imbaraga, afite ubushobozi bwo kugutabara, afite ubushobozi bwo kukurengera, afite ubushobozi bwo gukuraho ibyo bikugose, afite ubushobozi bwo kukutiza umubabaro umanye igihe kirekire. Niyo mpamvu mwene data mukundwa, nuzuye kukubwira ngo niwongereweho mu izina rya Yesu, niwongereweho mu izina rya Yesu, niwongereweho mu izina rya Yesu, wikemere abarosi yuko aribo bazatsinda. Uwiteka Imana afite ubutware bwo kugutabara, afite ubutware bwo kukurokora, afite ubutware bwo kugira neza, afite ubutware bwo kuraho ikimwaro, afite ubutware bwo kuzingura indwara umara igihe kirekire, afite ubutware bwo kugiza izo ndwara umara igihe kirekire, afite ubutware bwo kweza akazi, afite ubutware bwo kwereza urugo rwiza, afite ubutware bwo kubakira mu buryo bw'umwuka ukongera ugakomera. Imana ishimwe cyane. Amajwi y'amasi menshi, umurabo ukomeye w'inyanja, Uwiteka Imana abirusha imbaraga. Ndabwo kwirinda ijambo rya gatatu navugaho, ngira ngo nkubwire mwene data, nari mvuze ku buryo bw'ibigeragezo, Imana iri kuvuga ngo mwongere mubeho no guta ibyiringiro. Imana iravuze ngo mwongere mubeho. Noneho irindi jambo numva nakubwira ni ijambo noneho kuba muri wowe ubwawe na ubwawe, usenga, wamara kubusenga, uri ubana n'Imana ariko ugaheranwa n'amateka n'ibikomere byawe, ibikomere watewe n'abantu, ibikomere watewe n'inshuti, ibikomere watewe n'abo wiringiraga, Imana iravuze ngo nabwo niwongerweho, kuko Imana ifite umugambi. Naje gusanga Imana niyo yonyine ijya yomora igikomere umaranye igihe kirekire, Imana niyo yonyine ijya yomora igikomere inshuti n'imiryango zitakomora, Imana niyo ijya yomora igikomere abo wiringira bata akomora, kuko Imana niyo yonyine igibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba. Ndafashijwe halabine tasimbona. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe cyane. Rero kongera kubaho ni ukongera kwakira ubuzima bw'umwuka. Rero Benedata bakundwa, iki ni igihe Imana iri gusaba abantu ko bakwiriye gukomera, bakwiriye gushikama mu byo bizeye, bakwiriye gukomera, kuko Satani ari kurasa aciye uburyo bwinshi, ari kurasa abantu aciye mu magambo, aciye mu ntambara, aciye mu bigeragezo by'urudasa. Ariko Imana yo ivuze mwari no jambo ngo mwana wanjye niwongere ubeho, kuko hejuru y'izo mbaraga zikurwara, hejuru y'ibyo bikugoye, hejuru y'ibyo bikuruhije, Imana nyir'ibiremwa ifite umugambi wo kongera kukubwira ngo nubeho. Imana ishimwe cyane. Icyama abantu buri afite ibigeragezo bitandukanye bakumva ko Imana ibabwiye ngo nibaho, icyama abantu badukurikiye bari batakaje ibyiringiro bakongera kubaho mu izina rya Yesu, Imana ifite uyu mugambi mwiza, kuko ndi iri jambo uko ndi kurivuga ndabizi neza ko hari abantu Imana iri kubohora, ndabizi neza ko hari abantu Imana iri gukiza, ndabizi neza ko hari abantu Imana izurira mwari no jambo, kuko ngo nagusanze wigaragura mu ivata. Ndavuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe niwongere ubeho, watawe n'abantu, watawe n'inshuti, watawe n'imiryango, ariko Imana ntabwo izaguta. Bijya bishoboka ko umuntu yaguta, bijya bishoboka ko umuntu yakwirengagiza, bijya bishoboka ko umuntu yakwibagirwa, ariko Imana ntabwo ijya yibagirwa abayo, kuko ijambo rivuga ngo abantu biringiye Uwiteka Imana bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasheka kunyeganyega, nk'uko imisozi igose Yerusalemu ngo ni ko Uwiteka agose abantu be uhereye none ukageza iteka ryose. Izina ry'Uwiteka Imana nirishimwe cyane. Halawe pansi ela kutaye labine sawabena ande kudesansoma shilebra aikita lalosile gromi mandostaye. Imana iravuze ngo nimubeho shuki bavandimwe, bitewe n'intambara uri kurwana, bitewe n'ibibazo bikugose, icyamukongera kwizera Imana ikubwiye ngo niwongere ubeho, nubeho mu izina rya Yesu. Urwaye amaguru niwongere ubeho, urwaye munda niwongere ubeho, urwaye umugongo niwongere ubeho, urwaye imbagufuka niwongere ubeho, urwaye lawistance mora nagusanze wigaragura mu ivata ryawe. Ndavuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe niwongere ubeho. Imana ishimwe cyane. Hari akantu kamwe njya nibuka rero, njye wenyine mara kurangiza amashuri, hari umuntu wambwiye arambwira ngo kuko utigeze ugira amahirwe yo kugira umuryango, njyewe ntabwo uragize amahirwe yo kugira umuryango, ariko wigeze ambwira ijambo rikomeye arambwira ngo wahisemo kubaho nibyo ufite ubuzima nibyo, arambwira ngo niba Imana wiringiye ishoboye byose ngo tuzareba yuko uzarangiza amashuri arangiza aranavuga ngo nibyo koko, ngo Imana yanyu cyangwa iyi Imana ukorera ngo ni Imana igize bimwe ishoboye ariko n'ibindi idashoboye. Ndamwasa ngo singo kubera iki uvuze iryo jambo.
uzi ikintu cyantangaje arambwira ngo impamvu ngo mbivuze ngo iyaba Imana yarigize ibishoboye ngo nawe wakagize kino gihe basi ufite umuryango nabwiye ati se Imana igaragara ariko dufite imiryango cyangwa ikagaragara ariko tutayifite nabwira ngo iyi Imana rero yavuze kubaho yandemye ifite umugambi wo kugira ngo ngere kino yendiho izanandinda kandi izabana nanjye na n'uyu munsi izakomeza kubana nanjye hari umukozi w'Imana twakira kumwe kuko ahongo yabimbwiraga we yarice ruhande ari kumva ayo magambo ari kumbwira kuko nari ndwaye ndemerewe cyane n'umubiri arambwira ngo ntabwo we kubaho biriho ahubwo ngo utegereze gupfa none ambwira ijambo rimwe ntazibagirwa yego yarambwiye ngo reka nkubwire rukungu ndeya amaso ndamureba umukozi w'Imana arambwira ngo Imana niyo yonyine ifite urufunguzo rw'ubuzima ku mwana w'umuntu uzabaho kuko iyakurokoye ukiri mu nda ya nyoko ukavuka ukaza ku isi niyo yonyine izakurinda kugeza n'uyu munsi kandi uzabaho Imana ishimwe cyane waruzi n'ikindi bike waruzi n'ikindi yego naje gusanga isezerano ry'abantu ryarirangira yego ako kantu rarukazi se isezerano ry'abantu rijya rirangira rigira manda rikarangira uko nokure ibyo umuntu agusezeranya bijya birangira ariko Imana ibintu igisezeranya igi birinda byaba na ngombwa ikabirindisha n'ubuhire mpaka bisohoye n'ikimenyimenye kuba uyu munsi ugihumeka suko aba satani yakijijwe si nuko n'abarozi bakijijwe ahubwo ndagira ngo nongere nibutse abantu ko Imana ariyo yonyine ifite urufunguzo rw'ubuzima bwawe ntukwiriye na rimwe gucika intege kuko isezerano ry'abantu wibarenganya n'abantu nyine n'abantu wirenganya abantu kuko ibyo bagusezeranyije byarangiye n'abantu n'ikimenyimenye ibyo twabitezemo tuzi ko bazadukorera twarabitegereje turabibura kandi ni koko munaraza akagusezanya kubwira tuzi n'ikindi no mu rupfu tuzajyana ariko watungurwa no kubona bamugushyinguye icya gukurikiza n'amarira yarangiza akizura akajya guhekenya imyaka n'ubugari n'ibijumba akagenda kirira ubuzima bugakomeza iryo ni isezerano ry'umuntu rikaba rirarangiye umuntu agusezeranya yuko azakurira amashuri akakura akayarangiza ariko imbaraga z'amafaranga zikagera zikarangira ariko y'Imana isezeranyije isezerano y'Imana isezeranyije isezerano yego iraririnda mpaka risohoye icy'Imana yavuze ku mwana w'umuntu igikirinda mpaka gisohoye iyo mpamvu iri jambo nari ndiyo twatangira turi kumwe n'ukozi w'Imana arimo ngo nagusanze wigaragura mwivata ndavuga ngo nubwo uri mwivata ryawe baho niwongira ubeho iri jambo Imana ifashiriza uyu muntu uri kuryumva yongere yakira ubuzima bushyashya bitewe n'ibikomere wagize bitewe n'ibigeragezo bitewe n'intambara ariko Imana yakubumbye iravuze ngo niwongira ubeho wongere ugire icyizere cy'ubuzima bwa none n'ubwejo hazaza ariko waretse kwiyahura nshuti muvandimwe ubwo bufite n'ubwiki ku Imana yakumbye igufiteho umugambi mwiza ibibazo ufite n'ibyiki kwa kuremye ati gufiteho plan nziza kandi ikindi nayo ndikwibutsa cyane reka twongere nongere mbitsinagire cyane isezerano ry'abantu ryarangiye kuko bari abantu ibyo batagusohoreje kubiri bo wibarenganya n'abantu ariko Imana twizeye ibyo yavuze kuri wowe ndagira ngo uhanurire Imana izabisohoza we labis Imana izabisohoza kandi ubyizere kuko Imana yo twabivuze mu ijambo ryayo Dawidi yaravuze 93:4 ngo amajwi y'amazi menshi umurabo ukomeye w'inyanja uyite kuri hejuru y'ibyo bintu byose abirusha imbaraga abarozi bakugambane arusha imbaraga ibikugose arusha imbaraga iyo migambi yose ya Satani kuko Imana ifite umugambi wo kukubohora ndafashijwe kuko Imana ifite umugambi wo kugutabara Imana ishimwe n'ikimenyimenye ndagira ngo nkwibutse muvandimwe
kandi n'ukuri wowe urikurikira ijambo ry'Imana ndagira nkumenyeshe ko Imana igiye kukuremera amashimwe avuga Imana igiye kuremera abantu amashimwe kandi nkwibutse ko aha abandi bazapfira we niho uzakirira kandi nkwibutse ko umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwawe nagusanze wigaragura mu ivata ryawe ndavuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe ni wongira ubeho akira kubaho mu izina rya Yesu akira kubaho mu izina rya Yesu tell hallelujah hallelujah Imana ishimwe cyane nagusanze wigaragura mukavukire yawe imibereho yawe uko wavutse wiheranwa n'amateka imivugira kuko Imana yo ifitire cyafite umugambi wo kubaho ntambara nizo zitumye suvuga ngo kizere cyarangiye no inzara se nitumye ngo kizere cyarangiye no kudashaka ni itumye kizere uvuga ngo cyarangiye no urugo rubise gutuvuga kizere cyarangiye no Imana iravuze ngo baho kandi akira kubaho mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Imana ivuze ngo nimongere mubeho nani uyu munsi iracyatangaza ubuzima bwo kubaho shuki muvandimwe wikiheba wikigirira nabi Imana yawe iragukunda kandi guvitaho umugambi mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Amen. Manishimwe cyane. Gahunda no kubaho. Gahunda no kubaho. Yeah. Iri jambo ry'Imana ni ryiza kuko hari abantu baba bihebye mu buzima babona ko nta yandi mahitamo basigaje mu buzima bagafata nk'icyemezo cyo kwiyahura. Cyane. Wababwira iki tubyongera kuri iyi nyigisho? Nk'umuntu uri kureba iki kiganiro ufite gahunda yo kwiyahura. Hari ibintu bibiri namubwira. Ijambo rya mbere reka mubwire ngo ye kwigirira nabi. Imana yamuremye umugambi w'Imana uracyakomeje ku buzima bwe. Ikindi reka mubwire ngo impamvu warebye ku mbaraga z'abantu yuko baguhoza cyangwa bagushyiraho akamishwari ntukabone bibarenganya n'abantu. Ariko Imana yo igikora ibintu biri niba navuga ngo biri intangible ibidafatika ikabishyira mu bifatika. Ibidafite ishusho Imana ikabihe ishusho kandi cyane ko iri jambo igitumye Imana iri kuzanira ndagira nkumenyeshe ko nukugira ngo yongere kugirira ugire ikizere cy'ubuzima bwa none kandi we kwiheba kuko ahimbaraga z'abantu zirangirira ntiwize Imana ziba zitangiriye rero nshuti muvandimwe wikihemukira kubw'ubuzima kubw'imibereho Imana ivuze iri jambo ryo kukwiriye kubaho ngira wigira ikizere cy'ubuzima izina ry'Uwiteka Imana rishimwa cyane n'ukuri ya Imana iguha umugisha cyane kandi Imana iha umugisha n'abakurikiye iyi nyigisho cyangwa se iki kiganiro mwari kumwe na Profeti Rukundo Imana iha umugisha cyane yego yego kandi wakifuza kuba twavugana nicyo nari ngiye gukurikizaho nicyo nari ngiye gukurikiza hari umuntu ureba inyigisho agafashwa bati uyu muntu namukuraye ngo dusengane Imana tuganire duhugurane yego wowe yakubona kuri address 0780878080 0780878080 Yes, I agree. Murakoze cyane Imana ibumugisha n'ukuri. Amen. God bless you. Akira kuho mu izina rya Yesu. Amen.